Mwakaza na none kuri Basi de Life TV. Bino wa mwaya mwiza mumenyereye bageze bigano bitandukanye. Ni kumwe nangiye dohote uyu muhwe. Gira ni gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu gisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeza kubana natwe buri munsi mutubaza ibibazo abantu mudukorera share mukora subscribe rwose ni inkunga ikomeye kandi turanyuzwe ku bwanyu. Mumezana n'abasubuze mwese aho muri bice byose by'isi abari mu bihugu byo mu Burayi abari muri Norvège abari muri Bwongereza abari muri Canada abari mu Bufaransa abantu muri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abari muri Afrika cyane cyane mu Rwanda mu Burundi muri Kenya muri Uganda n'ibindi bihugu byose tabashije kuba navuga rwose mukomeze guhirwa aho muri hose. Tugiye kurebera hamwe rero ibintu icumi by'ingenzi bituma umugabo wawe aguca inyuma utitonze. Buriya mu miryango myinshi bijya biba ikibazo ugasanga umugabo ushaka kubaka ntabona umugore bubakana. Umugore ushaka kubaka ntabona umugabo bubakana. Ariko nyamara amakosa menshi ajya aboneka mu miryango kugeza naho itandukanye byapfiriye mu ntangiriro. Niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe ibintu ngira ngo umudamu ubihe agaciro. Ibi bintu nubigenzura neza ugasanga kimwe muri ibi bintu kiri mu rugo rwawe. Menya neza yuko harimo umuryango urimo gutuma umugabo wawe aguca inyuma. Nongeye mbivuge neza kenshi abagabo muri psikoloji yabo bakunda gukururwa n'ibyo bareba. Abadamu bagakururwa n'ibyo bumva. Niyo mpamvu muri byo bintu bikurura umugabo. Reba ko udafite imbarutso kugira ngo nyine bimukurure. Niyo mpamvu rero ufite ubwenge wacungira hafi. Nimba atari yanagenda ibi bintu bikomeje uko ari icumi yazagira bakagucika. Aba yadafite imbaraga y'Imana atinya kugira ngo ye kubikora. Ariko nimbi yo mbaraga idahari byanze bikunze azagucika azacomoka yigendere kandi uzasigara uririra mu myotsi. Kandi nanone umugabo wagiye kumugarura biragura. Cyane cyane yagiyeyo akatangira kugereranya nawe akabona yuko aho agiye niho haheza kurenza aho ari. Ubwo rero cyanjye kwinda biruta kwivuza. Tujye kwifashisha cya gitabo cya Pour le meilleur et pour la vie qu'est son docteur Nancy Van Perte, mu chapitre ya gatatu ivuga ngo acceptez votre conjoint, ya kane ivuga ngo reconnaissez la valeur de votre conjoint, ndetse ni ya gatanu ivuga ngo dialoguez avec votre conjoint. Ibintu byinshi nagiye mbona nakusanyije naho ngaho mbese mu ncamake tugiye kuvuga mu ncamake ibintu nagiye mbonamo kandi by'ingenzi ngira ngo buri mudamu wese abashe kubiha agaciro. Ikintu cya mbere cyatuma cyangwa se gituma umugabo wawe aguca inyuma ni ukutamwitaho. Akenshi abadamu iyo baje gushaka iyo amaze kwambikwa impeta akambara ivara akagira mu rugo abazi yuko rwose birangiye aratangira umwanya yajyaga aho umugabo wiwe atakiwumuha. Umugabo yongera kuvugishwa neza yongera kurya neza mu gihaje abashyitsi. Ubwo iyo nta abashyitsi bahari umugabo arimenya. Kandi rero uwo ni umuco mubi umudamu ubaye ufite uwo muco rwose urugo rwawe nta hantu rwagera. Waba ari none rero unabyaye umwanya wahaga umugabo ukaba utangiye kuha umwana. Nyamara hari ukuntu mwafatanya kugira ngo umwana atamendeze yuko mutandukana. Twabonye mu gitabo gishize cya vive communique mu mpamvu icumi zisenya ko n'abana nabo batuma urugo rusenyuka. Ariko hakugira ngo urugo rubone umugisha w'abana ugasanga abana bagiye gutuma musenya byaba ari ubuswa bukomeye cyane. Mudamu rero nimba utarimo kwita ku mugabo wawe ukamusimbuza abana bawe ukamusimbuza abashyitsi akarya neza akakorerwa ibintu byiza kuko abashyitsi bahari cyangwa se abana bahari mu gihe gitoya yajya gushaka umuntu umuha ibyo ngibyo utarimo kumuha. Ikintu cya kabiri cyatuma umugabo wawe nanone acomoka mu gihe waretse kwiyitaho. Buriya abagabo bakururwa n'uburanga bubigaragarira amaso ibintu biri fizike nibyo bibakurura. Niba ari utangiye kujya wijwingiriza mu rugo ntuwiyitaho niwambara neza ntusokoza neza ntabwo mu maso hawe hakeye ahubwo urushaho kwisajisha
hari ibintu ubasha kurya bita umusaza vuba bigisho ndimo kubaha akenshi no mu mirire ibintu byose ndimo kubaha bituma ibayibanga rwo agenda neza buriya unabirya atuma n'uruhu rukunda kugenda rumera neza ubwo rero utanye kwa washaje akigira mu bandi ntuzariri ubwo uri muri afungura umuryango kugira ngo ajye areba nabandi bakobwa cyangwa nabandi badamu ikintu cya gatatu umugabo wawe aguca inyuma igihe agushatse atagukunda wamukurusha amashuri yawe wamukurusha amafaranga yawe wamukurusha uburanga bwawe uteye neza urasa neza ibyo byose rero nimba yaragushatse kuko ari byo bimukuruye none bizamubuza kuguca inyuma cyangwa se mo kimwe ubwo akagushaka atagukunda afite ikindi kintu agushakaho targeti ni hahandi uzajya ubona yivugishiza n'abandi bagore n'abakobwa ugapfuna ugapfureka banza umenye impamvu umugabo wawe akunda kuvugisha abandi bagore cyangwa se n'abandi bakobwa mbere yo kugira amahane mbere yo kuvuga amagambo menshi reba iki kintu impamvu niyo mpamvu rero ushyange umugabo agushatse atagukunda uko abigenza kose abasha kugucomoka ariko nyamara haba n'igihe agushaka atagukunda ariko noneho yari umuntu ufite imyumvire myiza afite imiterere myiza ubasha gukora ibintu byinshi bituma yagukunda ariko ni gakeya umugabo ashaka umugore adakunda akazagira akamukunda ni bigake cyane uriye umugore ashaka umugabo yamukunda ariko abagabo benshi cyangwa se bamwe na bamwe hari igihe bashaka abagore batabakunze ahubwo ari irari se ryabakuruye cyangwa se n'ibyo bintu bigaragara ku mubiri inyuma ari byo byabakuruye ubwo rero nagira ngo rero ufatire hafi urebe ikintu ubikoreho n'umugabo wawe muganire kugira ngo urugo rutabasha kuba rwasenyuka ikintu cya kane nanone umugabo udahabwa keya uyu munsi umugabo aratashye nanubwo nakomanga ngo uzajye gukingura arakomanga kugeza igihe ashyize mu rufunguzo akikingurira ni wa mugabo utaha niyo yinikinguriye nta kintu babikubwiye kuba atashye ni wa mugabo uzajya kwihereza ibiryo ni wa mugabo uzihereza amazi yo koga ni wa mugabo unimba anoza roga amazi akonje kandi yaramenyereye ashyushye ni wa mugabo imyenda ayihereza ariterera ipasi ibintu byose arabyikorera kandi nyamara buriya hari handi hantu abasha gushomoka gatoya bakabimukorera ngaho bamuhaye utuzi dushyushye bagiye kumugaburira ibiryo bamuhaye amazi ashyushye rwose uzabona yuko agucitse kandi azagenda umureba abagabo rero nubwo aribo bagomba gutanga keya no mu rugo nabo bagomba guhabwa keya buriya nanone umuntu yakwitayeho n'umwiteho rwose urukundo rugenda rugabanuka kugeza igihe azabona n'ikintu kimubwiye ubwo rero kubutamuha keya mu gihe atashye abasha kugucika akigendera nongeye mbisubiremo ibi bintu ndimo kuvuga ndi kubivuga ku bagabo bashaka kubaka cyangwa se mo kimwe nimba adanashaka no kubaka ibi bintu wowe mudamu bamaso urebe ko kwa mugabo ashaka kubaka cyangwa adashaka kubaka noneho ufatire hafi ikindi kintu gikurikiyeho nanone abasha kuguca inyuma kubera kamere y'abagabo abagabo nanone umugabo iyo agiye gucomoka ajyana umubiri nabwo ajyana umutima niyo mpamvu uzasanga abagabo bashaka no gucomoka akajya kuryama n'undi mugore kandi akagaruka niyo mpamvu rero ni umugabo abafite kamere yiwe yuko yagasabo kintanga kewe nanye mu gasabo kintango nikira ubwo n'amatestikure yiwe yuzuye agomba kuyavida byanze bikunze ubwo rero nimba atakubona kujya ngo umufashe mu kibazo arajya gushakaho kibazo gikemurira rero niki kintu umudamu agomba kwitonda kuko byanze bikunze ibintu nabyo birasenya kuba umugabo agushaka ijya gushakiye nakubone abasha kujya gushaka abandi bamufashe ubwo rero kwirinda bita kwivuza ikindi kintu gikurikiyeho cya gatandatu umugabo wawe ntabwo muri inshuti nta mufuti mufitanye ni wa mugabo azahari akicara kuri televiziyo umugabo akajya mu bitabo agasoma nawe ukaba uri kuri telefone hariya ntabwo muzabona umwanya wo guseka ntimuzabona umwanya wo gukina ntimuzabona umwanya wo gutembera nta biganiro mufitanye uwo mugabo rero mudafitanye ubucuti byanze bikunze ashobora kugucomoka utitonze niyo mpamvu rero yanjye humuka ujye wumva cyane ibyo avuga urebe n'amaso ibyo areba kuko buriya amaso ntabwo ashobora gufeka ibintu biri mu mutima umugabo rero nimba mudafitanye ubucuti niyo mpamvu rero urukundo buriya ni ubucuti
Love is friendship, my dear. Niba umugabo mutari inshuti, ntukeke yuko atabasha kuba afite abandi bakobwa n'abadamu bari inshuti ze kugira ngo noneho bafatanye buri kimwe cyose. Nta kintu kibi kibaho kuba mu rugo umugabo n'umugore batavuga, badaseka, badakina. Nima mugiye gusura n'abakitsi uzasanga abagenzi banyu, inshuti zanyu, uzasanga umugore agenda iriya mbere n'umugabo ari inyuma ntibagendana na gahoro. Urwo rugo rero ruwari umwaka. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye, ugize umugice ugashaka umugabo w'inshuti yawe, umugabo w'inshuti yawe mubari agati kazirikanye nta nubwo mubasha gutandukana, ni na gake yanaguca inyuma kuko muri inshuti biriya ibintu byose mufitanye ubucuti, muragana ibintu byose itagenda mugafatanya kubikemura. Ikintu cya karindwi nanone, impamvu umugabo yagucomoka akunda utuntu, akurikira utuntu. Hari abagore bamenyere kumugurira utuntu, utwo kurya, ibyo yambara, utuntu twiza bamuhimpano, mbese afite iyo mico yo gukunda utuntu. Nimba rero utwo tuntu wowe utajya ubasha kutuzana mu rugo, akabona abandi bakobwa mu nzira aho agenda, abadamu mu nzira aho akorera, babasha kumuha utuntu twinshi arabishimira. Wowe rero niba utazi kugira ikintu utangaho utuntu tw'impano, utuntu tw'amakado, tumenye ko abagabo ari batanga impano, ariko n'abadamu buriya mu gihe gikwiriye ubasha gutanga impano, ugakora surprise ku mugabo wiwawe kandi akanezerwa. Ubwo rero nanone umugabo ukunda utuntu abasha kugucomoka kuko akurikiye twa tuntu nyine. Igikurikiyeho cya munani, ni umugabo wagushatse bimugwiriye, yaguteye inda nta gahunda yo kubana mwari mufitanye, niyo nagukundaga nyine biramugwiriye kuko uratwise nyine bitumye agushaka. Ubwo rero nimba agushatse atagukunda bimugwiriye rwose, mu gihe gitoya uzabona urugo rwanze, unanirwe ubuyoberwa impamvu byanze, kandi buriya hari igihe umwizirikaho nawe akabura ahantu agucikira. Kandi buriya kujya ngo ushaka ari umuntu utagukunda cyangwa se nawe udakunda ngo mwahujwe nuko mwatwise, rwose nabagira inama yo kubireka kuko n'ubundi nimba ariko se ubuguyemo ugomba kuryikorera. Nyuma ushobora gushaka umuntu noneho wagukunze akagukunda n'uwo mwana wawe, ariko nta kintu cy'amarira kibaho nko gushaka umugabo utagukunda cyangwa se nawe utamukunda ukamwitunaho cyane kubera ko yaguteye inda, rwose urwo rugo nta hantu rugera. Ndetse n'abandi bantu buzabona banabanye n'igihe kinini baranateranye amadambere yo kubana, hari igihe nyine baba kubwo kwihambira nawo kubera umwana cyangwa se kubera nabo bana mufite, ariko rwose ikintu kibahambiranyije n'ubusanzwe ntagihari bigatuma umugabo ahora yigendera mu bagore. Akenshi umugabo ukunda umugore we ni gake yajya gushaka abandi bagore. Ikindi kintu gikurikiyeho cya cyenda, mugiye gutera akabariro bita gikorwa. Buri munsi uramubwira urananiwe, urwaye umutwe, urwaye amano, urwaye munda, urwaye buri munsi, mbese hari impamvu. Ubwo rero uwo mugabo rwose uhoruha impamvu gutera akabariro bikayayo rimwe mu kwezi cyangwa mu mezi abiri atatu, ntukeka yuko azajya yicara birebera. Buriya abagabo n'abana beza niyabona rwose bitagufasha warakwihorera agacomoka kandi agakora ku buryo ki utabimenya, ntabwo azaza kukubwira ati mvuye gucomoka. Arakwihorera kandi nagenda akanurirwayo rwose uramuheba burundu. Noneho nawe n'ubundi n'umukenera muri kwa rya rimwe mu kwezi cyangwa mezi abiri yakubwira yuko ananiwe, yakoze akazi kenshi, arumva ibintu bitagenda neza, ari mu mutwe uzengera, arumva rwose, arumva. Ubwo rero yajya kwinda biruta kwivuza. Umugabo uzabona amara icyumweru kimwe, bibiri, bitatu atagukoraho, amatara arimo gucana danje. Kuko abagabo ukuntu bakoze muri psikoloji yabo, muri fiziyoloji yabo, rwose umugabo ushobora kurenza icyumweru atarakora amabanga y'urugo rwose ni bake cyane. Kwirinda rero bitakwivuza. Ikintu cya nyuma cyatuma umugabo agucika iyo urinda koreka, hari abagore rwose bafite impano yo gushwitura, bafite mu kanwa rwose nk'inkware, umugabo bamuvuzaho induru, ikintu cyose umugabo akoze ntibagishima, nta kintu kiza umugabo yakora, nta kintu kiza umugabo yasa n'iterambere mu rugo. Igihe cyose abagore ari abanegativiste bahora banga ibintu byose bibaho, abagore bahora n'induru, banga umuryango w'umugabo, banga inshuti z'umugabo, banga buri kimwe cyose cy'umugabo, bahora bafite induru. Ugasanga rero umugabo stress na pressure biramwishe, ubwo rero ajya gushaka hehe ahantu bamutiza urutugu ngo aririreho, kandi hari igihe bamuha urutugu bakamuha n'ibituza n'amabere akaryamamo. Ubwo inshuti yanjye
naramuka agiye kwite nizo nduru zawe ubora na umuruko uzaba ubi umuwa ari wowe umugabuye buriya umugabo nakaryo kadasanyirwa ariko wowe mugore ushaka kumugaburira abandi bakobwa n'abagore rwose kandi utabizi wumva yuko ngo wasezeranye ngo wambaye impeta ngo warabyaye ukumva yuko ibyo bintu rwose bihagije suti yanjye nabo ibyo bintu bihagije umugabo numutware w'urugo ubishaka utabishaka na bibiliya niko ibihamya ibi ravuga mu itangiriro ngo niba ari gice cya mbere cyangwa se cya kabiri ngo kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo kandi azagutwara umugabo rero utagutwara uho ruvuza hinduru wabaye ko ari we nyine mutware w'urugo nyine ubwo rero nagucomoka ntuzarire kwirinda rero biruta kwivuza ibi nibyo nabasha kubona muri buriya bushakashatsi nakoze byabasha gutuma umugabo wawe agucomoka akigendera hari igihe yaba atagukunda ariko iruhare runini n'igihe agucomoka kandi anagukunda wowe ukamunaniza bigatuma yigendera akakuzinukwa burundu agahora yumva ararekiye abandi bakobwa n'abandi bagore niyo mpamvu rero nshuti yanjye kwinda biruta kwivuza abagabo baracomoka kandi banagacomokera ku bandi bagore b'abandi bagabo buriya abagabo babasha gucomoka bajya mu ndaya cyangwa se bajya mu bakobwa ni bake abagabo benshi biha gucomoka bakunda gucomokera ku bandi bagore kuko nibo batazabateza stress kuko akenshi ucomokeye ku mukobwa wamutera inda ucomokeye ku ndaya aguteza abantu nawe ubwawe akaza kubikubwira acomokeye ku wundi mugore nawe ufite inyungu y'uko ibyo bintu biba bihishe ubwo rero kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushaka kumbwira ku kino kigisho nyake muri comment niba uri mushya kwicano kora like ukore subscribe cyangwa se sabone ukore share kugira ngo bino byigisho bye ku bantu benshi byagicuro ko hari namwe bakona ngi dohote wimuwe naho gutaha muri video ikurikira bye bye.